Reka gushimira cyane ukomeje gukurikira 105 n'ibice 9 ni radio Gukanitunga Peter rizakomeze neza mwebwe mudukurikiye muri kano kanya. Reka nkuko nari nabatangarije rero cyase nari nababwiye reka twakire umutumirwa wacu bamwita Israel Mbonyi tugwaye ikaze ku 105 n'ibice 9. Murakoze cyane. Israel Mbonyi amakuru Ni neza ndashima Imana. Natwe turashima Imana. Ibitaramo bya Iwacu Muzika Festival byari birimo biba ku nshuro yabyo ya kabiri, ni ku nshuro ya kabiri cyase ni ku nshuro ya mbere twari tubonyemo abanzi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uzari nawe ufunga cyangwa se ukorozinga kiriya gitaramo n'ibintu wakiriye gute Israel Mbonyi? Cyane ko natwe tugira icyizere bakadutumira tukaza gutambutsa ubutumwa bwacu mu ndirimbo, ubutumwa bw'Imana mu ndirimbo, kandi n'umugisha nk'umuhanzi uri indirimbo zo kuramya Imana kubaye tugafatanya n'abanyarwanda kuramya Imana. Nava ko ni n'ibintu wari wateguye neza cyangwa se wari wakoze neza bitewe no kuntu waganiraga n'abari bakurikiye bira bitaramo kuri RTV abonaga ko ari ibintu wateguye kandi biteguye neza cyane. Biriya bintu kugira ngo bikore kuriya byagusabye iki? Kubera ko ni ibintu wabonaga usa nkaho uri kuririmbira abantu nkaho uri kubareba. Kubera kumenya ko n'ubundi mu mutwe no kwishyiramo dufite audience kandi irimo iradukurikirana nubwo babaga badahari aho ngaho live, ariko twatubizi ko bari kudukurikirana aho bicaye mu rugo, rero tukabatarana nkaho turi mbona nkubone. Ikindi kandi ni imyiteguro isanzwe, no gukora ama repetition tugakora nk'uko n'undi twatarama ijambo ry'Imana rivuga ngo babiri cyangwa batatu bateranye bahuza umutima Imana iri hagati muri bo. Rero twari turenze babiri hariya, urumva twari turi kumwe n'abantu kamera, twari turi kumwe n'abari ku technique, twari turi kumwe n'abacuranzi n'abaririmbyi, twari twihagije ku buryo twatarama nyine nkaho dufite audience. Abako ni ibintu wari bateguye neza ndumwe wenda mu bari babikurikiye navana ikintu abantu bishimiye bitewe no kuntu waberekaga urukundo wamungane bisa nkaho muri kumwe. Ahanga rero muri kino gitaramo ni nabwo waririmbye indirimbo ya wise Urwandiko, indirimbo kuri ngubu yamaze no kujya hanze, ariko ndakeka uririmba ntago yari yagasoze. Indirimbo ya Urwandiko ubundi irimo ubuhe butumwa wenda ku muntu utaricara neza nga yumve ayisesengure cyane ko buri harukuntu abahanzi muririmba cyangwa se uririmba amagambo amwe akaba bishoboka ko ashobora gucika umuntu uri kumva igihangano. Yego, Urwandiko ni indirimbo y'ishimwe, ni indirimbo ivuga ko ishimira Imana mu by'ukuri ku mirimo myinshi myiza yagiye nkorera, imyinshi ntayigizemo uruhare. Akenshi ko twese ni uko hari Imana turindi ibintu bimwe rimwe tuba tutamenye ko byanabaye cyangwa tutanasengeye tukabona gusera bikoze, tukabona iduhaye umugisha tutigeze dusaba, tutigeze dusengera. Rero Urwandiko nashaka kuvuga iyo list y'ibintu byose Imana yagiye nkorera, ntabisabye, ntabisengeye, ntanabishakanye umutima mwinshi cyane, ariko ikagenda ibikora yonyine mu buryo bwahisemo. Nibwo iyo list niyo ni Urwandiko nkavuga Mana Urwandiko ndarukwandikiye kuko ntabwo nabasha kubisobanura mu magambo, sinabivuga n'indirimbo bwayo nyinshi, ariko ubirebe iyo list yose y'ibintu wagiye gukora ndabigushimiye. Ibyo ibyo ntamenye, arigiye nashobora guca mu nzira nkakora siza ariko ikancisha mu nzira, arigiye nashobora kugirira ikibazo runaka tukabikuraho ntanabimenye ko ndarimba ngo hari intambara nyinshi Imana indwanira mukazirwanira mu bikari ngo iyo ngiyo sinamenye ko byanabayeho. Rero muri make ni message ikubiye muri randi. Nava ko Israel Mbonyi n'indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye wagiye ukora zo kuramya no guhimbaza Imana, sinzibagirwa, ibihe karame n'izindi nyinshi. Ingi rero ukaba warahisemo kuyita Urwandiko, uvuga ko ari nk'urwandiko wandikiye Imana yishimira ibyo yagiye igukorera wenda kugeza nk'ubu ngubu ku myaka ufite. Nk'ikintu ugira gutyo ukaromarika nk'ibintu nka bitatu romarika ukavuga ati ibintu Imana yankoreye ni igitangaza, nubwo n'ibindi byose Imana idukorera bari ibitangaza, ariko nk'ibintu bitatu uromarika mu buzima bwawe ukavuga ati ibintu ni ibitangaza Imana yankoreye nibi. Mu by'ukuri ni byinshi, ariko ikigaragara cyane nuko ndiho, nuko ndi muzima, nuko mpumeka, hari abana benshi, abasore twiganye twabanye batagize amahirwe yo kuba bahagaze uyu munsi. Navuga nuko yamugira icyizere cyangwa yampaye Imana yo kwikorera mu buryo bwagutse butari hano mu Rwanda gusa ndetse n'ahandi ku isi. Ndashimira Imana cyane. Ibyo ni ibintu bibiri by'ingenzi numva njyewe Imana yanyujije mu bindi byose, kuba ndiho kandi no kuba yaramuye kwikorera. Ibindi byose biza bishimikiye aho ngaho. Nyuma y'ino ndirimbo ya wise Urwandiko wamaze gushyira hanze video lyrics cyangwa se nka video y'amagambo, ibikorwa bishyashya bikurikiye nibihe? Ntabwo ari video lyrics, ni video in live recording kuba basha kugera kuri YouTube ifite amashusho. Ibikurikiye rero nuko hari n'izindi nyinshi zigiye kuza, Imana dushoboza mu minsi imbere tuzana launching album ya gatatu mu buryo bwa online.
Reka tugaruke ku bikorwa byawe, hari amarushanwa cyangwa se ibihembo nabonye bigiye gutangirwa hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nawe ukaba uri umwe rero mu bahanzi bagomba guhatana muri bino bihembo. Ibihembo bise Africa Entertainment Award, ibihembo bitangwa n'abanyafrika bariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakabiha ahantu bafite aho bahuriye nk'icyo nakwita ubuhanzi hano muri Afurika. Ibi bihembo urabizi biteye gute, bimeze gute? Mu by'ukuri ntabwo mbizi pe, nanjye nabibonye kuriya, ariko nta contact ngize mu gahunda ngo bambwire bansobanurire ibya bihembo, ariko ni byiza, ni umugisha kuba banagira icyizere bakantora mu bantu bazahatanira ibyo bihembo, ariko rwose ntabwo nkubiye ko n'ubwa mbere ngewe nabyumvise nk'uko n'abandi babisomye. Urambabarira sindi bujye kubeshya kuko ntabwo mbizi rwose. Nyuma wenda yo kubibona nk'uko nanjye nabibonye, hari amatsiko wagize kugira ngo umenye ibyimbitse kuri yo, niba wenda hari no kuba watorwa cyangwa se kuba abanyarwanda bagushyigikira? Amatsiko ntiyabura, gusa nabyihoreye kubera ko navuze wenda badutoye bazadukontakta batubigishe, ariko ntabwo rwose kugira ngo nta makuru mbifiteho pe. Israel Mbonyi, nkushimira wakoze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Tusangire, murakoze.